ijambo ry'umunsi igihe cyo kwiheba kwigunga ndetse no kuyoberwa mu masomo yacu yabanje kwize ibintu by'ibanze ku mpamvu dushobora kumva twashobewe muri twebwe byinshi twabonye yuko byatewe n'ibibazo byacu ubwacu tutari twarabanje gukemura ariko se ni ikihe kintu dukora mu gihe uko guhangayika gushoberwa ndetse no kuyoberwa biri kuva ku Mana nyirizina hari igihe Imana yohereza ibintu nk'ibi ngibi kugira ngo ihagarike ibyo duhugiyemo byose ubundi tume tubasha kuyitaho ibi ngibi rero bikabishobora noneho gutuma twita ku bintu mbere tutari twaritayeho ndetse kandi tutari twaranaboneye ubushobozi ibintu byose tutari twaratekereje imbere muri aka kanya Imana yongera kudusaba kubitekerezaho guhura n'ibibazo ndetse no kumva ufite umujinya n'uburyo bushobora gutuma tuva mu byo twari twaratekereje imbere kandi nyamara bibi ubundi tukongera tugaha Imana agaciro tukita neza ku ijambo ryayo hari n'igihe ibi ngibi bishobora gutuma twongera kwitekerezaho ndetse no kwibaza ku bindi bintu bishyashya tutari twaratekereje imbere hose rero mu gihe twumva byatugoye ntitukihutire gufata ya miti igabanya uburibwe ahubwo twakabaye dutega amatwi inyigisho tugafata umwanya wo kuzitaho kuko wasanga ahangaha ariho hari ibisubizo by'ubuzima bwacu ubona bitababaje cyane ukuntu Imana tuyagaye gake cyane mu buzima bwacu kandi nyamara ibikeneye igihe gihagije mu gihe cyose twayihaye umwanya nibwo dutangira kwiga uburyo dukunda uburyo twitaho ndetse n'uburyo ibibazo byacu bishobora kuba inzira nziza zo kugumana n'Imana umuremyi wacu ni ibintu by'igiciro cyane ni ibintu ntagereranywa byonyine kumva uburyo Imana inyitayeho maze igafunga inzira zanjye kugira ngo n'ukuri mbashe kubona ko ari inzira nziza z'Imana kandi Imana yaniganyirije kurenza izo mbona yuko ari nziza Imana iguha umugisha ubutumwa mwabuteguriwe kandi mwabugezwagaho na Nibintije Evangelical Ministries International ariyo mu magambo ahinnye izwi nka Nemi tangirana umunsi wawe n'ibyishimo watewe n'ijambo ry'Imana ukora subscribe hano kuri Nemi TV biroroshye cyane n'ugukanda kuri ako kantu k'umutuku ubona ubundi kintu cyose dushyizeho ukaba wa mbere kukireba ntugacikwe n'ijambo ry'Imana tukugezaho umunsi ku munsi komeza ubane natwe waba utekereza ko hamagariwe gukora umurimo w'Imana wifuza ingisho zacu se zisohoka buri munsi zagufasha mu buzima bwawe cyane cyane zigukomeza mu bibazo umva wifuza kwiga ibijyanye na teolojia ukamenya ijambo ry'Imana intwaro yagufasha mu buzima duhereye kuri iki kibazo cya nyuma niba igisubizo cyawe ari yego ngufitiye inkuru nziza cyane iyi nkuru nuko tugufitiye ishuri rya teolojia kandi wigira ku buntu mu ishuri ryacu harimo programu zitandukanye zirimo nka pastoral studies aribwo buryo wakwiga ku muvuga butumwa mwiza cyane tugufitiye kandi biblical studies ariyo masomo atandukanye ya bibilia ndetse na christian counseling inama za gikristo zifasha gukomeza imitima kugira ngo usobanukirwe biruseho wasura urubuga rwacu arirwo www.nemibibleinstitute.com cyangwa se nanone ukaba watwandikira kuri whatsapp kuri izi nimero 141 232 635 34 wanatwandikira kandi kuri email yacu ariyo nemevangelism@yahoo.com imana iguhe umugisha